Mbifurije kugira ibihe byiza cyane kabisa mwe muri gukurikira amakuru kuri channel kabisa. Tugiye kujya muri Rayon Sport, harimo abakinnyi basaga batandatu kabisa. Rayon Sport irimo iraganiza, ariko irimo irashakamo abakinnyi batatu nk'ibisanzwe kabisa. Ariko abo bakinnyi batatu nibo tugiye kwibandaho, ndetse wenda tukareba n'abandi iri kuganiriza se bimeze bite. Ibyo byose turabifite hano, ariko natarakomeza mbifurije kugira ibihe byiza cyane, musohoke muri uyu mwaka neza cyane, mwinjire mu mwaka wa 2025 neza cyane, mukanda subscribe tugendana neza cyane. Nizere ko mwese mumeze neza cyane, nta muntu wenda ntekereza ko wenda utameze neza, ariko nutameze neza amenye ngo anytime yaba ameze neza cyane, akajya umwaka cyangwa se agasoza uyu mwaka tugiye kuvamo ameze neza cyane. Reka twikomereze, ibyo ntabwo ari byo byatuzanye ahanini, ariko naho ngaho harimo icyo bita kumanza kwifuriza ibihe byiza, ariko mukande na subscribe kabisa. Reka twikomereze. Rayon Sport irimo irashaka nimero 6 ebyiri, ba nimero 6 babiri nibo iri mu biganiro nabo. Harimo Umunyagana, harimo Umunyakenya ukina muri Zambia, muri Zanaco hariya kabisa, hakabamo n'uyu Munyagana ukina muri hariya muri Gor Mahia hariya mu gihugu cya Tanzania, muri Soni kabisa, akaba n'uyu nguyu kabisa John kabisa, uyu musore ukina hariya muri Zanaco, hariya mu gihugu cya Zambia kabisa. Uyu ni umusore ukina nimero 6, n'uriya wabanje gato kuri iriya foto naberetse y'umusore wambaye imyenda y'icyatsi kabisa ukina muri Gor Mahia, nawe ni nimero 6 ukomeye cyane. So ndagira mbabwire ngo Rayon Sport irimo iraganiza babiri bose, uwo byakunda kabisa Rayon Sport ahita ifata uwo nguwo. Rayon Sport irimo irashaka abakinnyi babiri rwose ba nimero 6, ntihavamo umwe ubwo niwe wasinya kabisa. Ni ukugira ngo ikoreshe option ebyiri kabisa, irebe ko wenda umwe bitakunda hirya wenda byakunda. Ikindi Rayon Sport ifite ba nimero 9 iri kuganiza. Rayon Sport ifite uriya Munyazambiya, ngira ngo uriya Enoch, uriya musore w'Umunyazambiya ukina mu Misiri kabisa, nawe uriya musore nawe Rayon Sport bari mu biganiro. Uriya musore ari mu biganiro na Rayon Sport. Hari n'undi musore kabisa Rayon Sport irimo iraganiza, ngira ngo ni umunya hagati, ni Umunyamali. Rayon Sport irimo iraganiza undi musore w'Umunyamali, nimero 9, ireba ko byavamo. Ni umusore ukomeye cyane nawe, ni umusore waciye mu makipe atandukanye ya hariya kabisa muri Mali, amakipe akomeye hariya kabisa. Ni umusore natabashe kumenya izina neza, ariko Rayon Sport iri mu biganiro n'abakinnyi babiri baba nimero 9. Rayon Sport ifite abawinga babiri nabo iri kuganira nabo batandukanye. Gusa icyo ugomba kumenya ni uko muri abo bawinga Rayon Sport yagerageje no kuganiriza umusore Joachim Ojira kabisa, uriya musore w'Umugande kabisa, bamubwira bati ushobora kuza ukadutera retour kabisa, nta bintu bikaze cyane. Umusore nawe arabwira ati nshobora gukorogana n'iyi kipe, ikipe nkayibwira ikamara izirata. We avuga ko adashaka gukina icyiciro cya kabiri hariya mu gihugu cya Misiri, ngashaka kuba yajya muri ekipe imumurika kabisa, ngo akava mu cyiciro cya kabiri. Rayon Sport ifite n'undi muhinga iri mu biganiro nawe tuzajya twamenya neza. Ntago Rayon Sport iramushira hanze, amakuru ntago arajya hanze neza, ariko Rayon Sport ikintu ugomba kumenya ni uko rwose ifite gahunda y'uko igomba kubona umuwinga ukomeye cyane, akaba yamuzana muri Rayon Sport, akaba yasimbura Aziz Basane. Niyo gahunda abafana, abayobozi ba Rayon Sport bafite, akaba yasimbura Aziz Basane. Babonye umuhinga ukomeye cyane bareka Aziz Basane ashobora kumurekura akaba yakwigendera. Niyo makuru ahari kabisa muri Line Sport iyi kabisa. Umuntu wese urangije video atarakanda subscribe, aka niko kanya keza cyane ko kuba yakanda subscribe. Ciao ciao kabisa.